Yes, nkuko mubibona turi hano kuri Kigali Pelé Stadium asojwe umukino wa ishuti hagati y'ikipe ya Rayon Sports na Muhazi birangiye gikundiro iwegukanye igitego kimwe ku busa cyatsinzwe na Charles Barre ku mukino we wa mbere nyuma yo kugaruka muri bagenzi be mu gutangira kwitegura uyu mwaka w'imikino 2024-2025 mu byukuri ni umukino navuga utabonetse mu buryo bwinshi cyane bw'ibitego watangiye wegeranye ku defender kwinshi gikweto cyinshi kuri Muhazi ariko gake mu gice cya kabiri ubwo umutoza Robertinho ku mukino wa mbere nabwo yaratoje ikipe yakuyemo ikipe yose ashyiramo indi nkaho hafi nshya kabisa yuko yahinduye abakinnyi benshi cyane hanyuma nibwo Charles Barre rero nawe yaje kubona igitego cy'insinzi ni umukino wa mbere kuri Aruna Niyonzima nawe n'undi mukinnyi nakubwira ko agaragaye muri mukino birumvikana nino wa mbere Robertinho yaratoje Charles Barre wari uwa mbere we akinnye wenda kuri video ibanza nabwo mwaza kubona highlight uko umukino wagenze hanyuma Rayon Sports navuga ko iri kugana ku musozo w'iki gice cya mbere itegura Rayon Day match enye zose kinye ibashije kuzitsinda ariko mbere iyi niyo match ya mbere babashije gucyura clean sheet yanga se gusoza umukino batsinjijwe igitego ni umukino ubanziriza uwaza mu bazahuraho kuri Rayon Day tariki 6 ni ku munsi wo kuwa gatandatu rwose ntagari kera ni mu minsi 3 iri imbere ni umukino rero nabwo utegurira ekipe kuzigaragaza kuri Rayon Day byanamenyekanye yuko perezida wayo kuri uyu munsi yatangaje yuko ekipe izatsinda indi izahabwa igikombe kigaragaza uwo munsi nyine w'igikundiro ku uwo munsi wo kuwa gatandatu twaganiye n'abafana nabo batubwira imba mutima zabo urumva ko bitandukanye n'umwaka ushize cyangwa se n'imyaka yaritambutse kuri inshuro bafitiye icyizere ikipe yabo mu by'ukuri bahamya yuko abayobozi bwabaguriye abakinnyi bese wakurikira ibyo twaganiriye n'abafana hanyuma twebwe tuzongere guhura kuri Rayon Day mu zindi gahunda nazo za Rayon Sports aho ikomeje kwitegura umunsi w'igikundiro ariko n'umwaka w'imikino muri rusange uteganyijwe gutangira 15 tariki 15 z'ukwezi kwa 8 uyu mwaka nyine w'ibihumbi 2024 ni sezon nshya 2024-2025 ese ninde uzahiga ikaperi akayambura ibikombe imaze iminsi yari ihariye Rayon Sports imyaka 5 yakongera kwegukana igikombe iyo byose ni bimwe mu byo twiteze muri mwaka w'imikino ukomeje kwitegurwa ku mpande zose hanyuma musaza mutsinze Muhazi igitego kimwe ku busa match wayibonye match yari ikomeye ni Muhazi yaje ishaka ku defend idashaka gutakaza umukino kandi iri gukina igikweto rero reyi ifite abakinnyi bazi kwataka ndabona reyo nyine mu myaka 5 ishize iyi reyo rwose niyo twifuzaga hanyuma rero match ya mbere ya Haruna we wamubonye ute umbarenga wenda mwongeye kumubona hano sinekereza kabinshi mwagiye mujya mu ntara kureba match zindi ubu ngubu none muri rusange match enye za pre-season zose mutsinda by'umwariki ya mbere mubasha gusoza na clean sheet na analyse o equipe uri kuyibona ute muri rusange equipe uburyo ndimo kuyibona dufite abakinnyi bakomeye kandi bamenyereye champion y'u Rwanda champion y'u Rwanda kugira utware igikombe bisaba kuba ufite abakinnyi bari match wa mu mutwe Haruna urebe nk'igitego dutsinze abigize mu ruhare nka 80% afashe icyemezo yerimina ba defenseur atanga passe kwa kuri prince nawe atanga kwa bare tubona igitego rero Haruna ndi kubona ku match ama derby azagira kinina dufasha hamwe na ba Kevin Muhire na bamborenga muzima cyane kuri kabiri noneho nabara bataka batuzaniye urabona kuri attack no twari dufite ikibazo ariko bari abakinnyi ni baza koko bakaza bahamya umupira rwose reyira biryana ubwo kuri Rayon ekipe na izaye turamara makipe hanyuma kuri Rayon Day ugakomojeho azamu yo azamu nayo tuzakina azamu tuzakina kuko reyo ahantu itereye ubwoba ni ikipe ifata umupira ikagumana urabona dufite abadefenseur noneho bari macuwa noneho Emabure twazaga kuri match dufite ikibazo cyo muri defense twabonye umuyobozi uriya uri mu defenseur Omar rwose ni muzima cyane noneho ari uburyo afata abadefenseur akagira ati mutuze ewana nemeye kabisa hanyuma mama namwe musoje match Rayon Sports yawe uri kwibona gute muri iminsi iri kwitegura umwaka champion cya ngende kubona bimeze neza banyita mama rayo guturuka dialogue hano yego ngende kubona icyo gikombe uyu mwaka ntiriwe nca higano hino tuzagitwara defense yacu iruzuye aba defense bacu barakora akazi neza urababwira kuri abona ko bari kubigendamo neza wabonye kariya kana kacu ariko buri ibintu karimo gukora wowe na gari petiskor kare akana gatoya wakabonye kara karecha gutya kari mu kazi
ahubwo icyo nabwira andi makipe ubu ngo bitonderere yo sport kukubureyo yabayereyo amazi nago akiri yayandi tugiye babanyagasani nugushwanya guza gushwanya guza mugambo make nje nitwa rucagu barabizi amagambo make ikipe ya sport ni mane situmwe mugiye kubona wabanyaka ikipe ibanzamo ni simbu ibanzamo irakomeye rero kwanjye isimburaho iraza ishwanya gusa ingini muhaze kwa gatandatu ejo muri kuri yo day ufite ikipe ya zamu iri gukina na za Wydad ni match era bimeze mo icyo nabwira zamu nako yari atsinda Rayon Sports na rimwe nawe irabizi mu mateka aye n'umuntu twigeze gukina tuyikubita bitanu kubusa ubu rero azamu nako ari ubwa mbere dukine hano kuri kino kibuga nyine n'ubutumwa nge barucagu izaza tuyikubita ibitego bitatu isubira iwabo Tanzania kandi ayo makuru ndayaguha uzagaruka kunshaka uzarebana.